competition happening now? Yes, the session is the second one. So we will be able to witness them do some things. The idea, we hope that you are going to have even more competitions, more countries. Yes. This time we have 7 competitions, 7 countries, and we have selected in 3 areas: industry, construction, and gastronomy, hospitality. Africa Skills Competition ku rwego rw'isi iyo bahisemo yuko abera mu Rwanda bakaza bagasuzuma bagasanga imyiteguro ihari ihagije rero bigaragaza ko ari byinshi tumaze kugeraho kugira ngo ireme ry'uburezi cyane cyane ry'amashuri mu ngiro rimaze gutera intambwe ariko turagumira kugira ngo dushyiremo imbaraga kugira ngo bimere neza kandi barabibonye batangira cya gikorwa ko imyiteguro yagenze neza kandi turahamya ko mu gihe kizaza tuzamenya aho tugeze bityo dushobore kwigisha abana bacu dutera intambwe tugerageje n'ibindi bihugu bya Afurika ariko cyane cyane tudashobore kugira ngo dukorane na ziriya nganda zo mu Busuwisi ndetse na German kugira ngo ejo n'ejo bundi tugumye guteza imbere industries cyangwa abikora ku giti cyabo mu buryo butandukanye.